ukamaze ngo bazenge uragutunza butunze nabandi muranunze butunze nabandi hanyuma se reka nkubaze nkubwo ngo nkurugero ha ubusabe gutunze gutere singe ngiye kuburugero urumva nkurugero ngiye mbarizwa muri clique z'abajama yego bitavuze ko abajama bandongora yego banzu nyumve tazagiye muswera wanyange ko ronga bandateye comment ngo ngubwo bara niyo bandongora ni cyanjye do nzakibaha guki guki se iki ubaye iki wowe Jira Shamon in Yaga, what great trek must in Bime. Bime? Was come on, shock me, she be if you do yoga somewhere. No one is again, you know, go once again, man. Sigawi, as what chuck? No one is so what your head is a well, one millioni. Hari five millioni, Ugongo Gurumva, Utaja kuri five. Katavuga ati ariko sahanga so hari byinshi hano ariko ndaza kuza kugukongeza nari aha tubwire ro buryo rero boba ubwo busabwa bugutunga bukarahinda cyo bukanatunga nabo bantu okay ukuru nje buntunga icyambere abantu nka badumba abantu ba kazunka boss mbona abantu ba abandi bantu bitabanyita Cedri bose bemo baravuga ati nyabone ku uyu muntu ko mbona wagiranga ari gushaka kuza kuzimya wa mwami kazi y'imihanda bimeze bititi wagwana Nawe umva ntabwo bufite bw'uko umuntu aje gukuzinya ngiye kora muri comment imbono uranditse ngo ngari kazimya zimyanda ariko abazimyanda ariko ntabwo bufite mwana w'imihanda shapepa twarababaye nacyo wazumbwira bro yarago wagenda ukazana zino masuzi zino ninja ziyirirwa mu kabari zazabuze aho zikura maramuko bro ngo ngereranye nazo mane nje wari wabona mu kabari sibyo kuba nibereye muri hoteli nikwamiye ndi kwinywa rutubyeri twanjye henisizanye ndi gukontrol turi kubera mu tubari ndimo ndareba gutya gusa ibi ngibi gusa nibyo mba ndi kureba ndi kumedita ngo se kweri wangeranya gute ni nagasiya buroro mani so ugiye kurira imbere ya kamera cyangwa Yes, reka nongere ngwereze ikaze wakunda kutya ibiganiro bya Kigali Magazine umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu. Yandi T Bless na none T Boy T Swag Baddest Body Boy Bombo Class ya Kuba but the top ambassador sound the machine the mic is well is your blessings the over blessings. The top hustler Mr. Humble Man mwita ushaka the baddest abanyarwanda mutabura imigozi muhambira namba no on the mic kwa mwita kose nushaka wongereho akasa mutwe intumwa ya Rwanda. Imbere kuri kamera uri kumwe n'umukobwa wanyu. Ushaka kumwite Jackie shakumwite umutari pfana ku mihande je wundi nahoze mvuga ngo uri chef ten w'imihanda ngo niwe yamikazi w'imihanda abantu barambira ati cyakoze uvugishije ukuri nyine mu kinyejana turimo ni ngiyewe kabisa ntabwo njye ndipfana nyine mu bantu bahanya ko kukiha nkiheha ni ngiyewe nkahanya nkiheha ubundi kabisa mu kinyejana turimo ni ngiye kabisa nanu wamiga nanu wankurikira wallahi do Iki kivakirewe hano. Yes, uravuza cyane nkunze neza ko akenshi dutangira na swaga ndetse na vibe. Niyo mpamvu natangiye hagati nkubwira ati hari abantu benshi bibaza ikintu kikumotive, ikintu kikumara ubwoba kugira ngo uvuge ati ngiyewe kama baya baya ibana I'm stronger than before kubera iki? Ikintu kimara ubwoba nuko nakuriye muri haso. Nkurira mu bunyamaswa tu. Mu bantu nyine batagira umutima. Na uravuga ati reka nibe nanjye nibera kanyamaswa. No, nanjye nibera kanyamaswa gato ariko gafite imbaraga kubarenza. Ariko kavugisha ukuri. Na burya akagira katarya imboga. Kaguswezanya ku bundi niyo yaba ariho. Niyo yaba atariho. Ewana jya mumva rwose umuzure. Ndibaza ko hano ushobora kuba ugiye gutanga ukuri. Ngiye guhereza amahirwe. Kandi nimugoroba twavuganye urambwira ati sha wallahi mfite umuntu ndashaka kumena hasi. Mbere kugira ngo icyo kintu tukigarukeho banza ufate nk'umuntu utumwe wo guhana abantu hana umuntu wese uri gushaka kuza kukuzimya ngo ari gushaka naho biboneje kuba ngo yabaga gushaka kukuzimya inde ni kunzimya ko nizanye imihanda urazo nzimya shauri imbo batoye mu muhanda kuko wabuze n'ibihumbi 10 by'akanyama mu gihe ngewe nirira inyama inkoko mani igura ibihumbi 180 hafi ijana uri gushaka kukuzimya ayiwe hazagira ubigerageza se turebe maze ushyire jaka ha ushyire n'uwo muntu aha turebe ugira views wallahi do zabikore
Buryo baravuga ngo inyogoye inyogoye yola. Nahoze mbibona ku mbuga nkoranyambaga icyo gihe yari video imaze kujya hanze y'umukobwa wari urimo uravuga ibintu byinshi cyane bisa nkaho wenda bitangaje. Mbona ku mbuga nkoranyambaga abantu nka badumba, abantu ba Kazunguka Boss, mbona abantu ba abandi bantu bitabanyita Cedri bose barimo baravuga ati nyabone ku uyu muntu ko mbona wagira ngo ari gushakuza kuzimya wa mwami kazi y'imihanda bimeze bititi wagwana. Nawe umva ntabwo bufite bw'uko umuntu aje kukuzimya. Ngiye kora muri comment mbona uranditse ngo ngari kazimya zimya ndariko. Abazimya ndariko. Ntabwo bufite. Mwana w'imihanda shapepa. Twarababaye nacyo wazumbwira. Bro. Yanago wagenda ukazana zino masuzi zino ninja zihirirwa mu kabari zazabuze aho zikura maramuko bro. Ngo ngereranye nazo man. Nje wari wambona mu kabari. Sibyo kuba nibereye muri hoteli nikwamiye ndi kwinywa rutubyeri twanjye. He nisizanye ndi gukontrola turi kubera mu tubari. Ndimo ndareba gutya gusa. Ibi ngibi gusa nibyo mba ndi kureba. Ni comedite. Ngo se kweri wangeranya gute? Ni nagasiya buroro man. So ugiye kurira imbere ya kamera cyangwa awe ki uvuze ngo iki mwana wanjye banzwire ko nabonaga komande yawe ije ndavuga ati se ugiye kurira narya none sari uwo ndi wabo sinakoreya yanjye se ariko burya narya da ariko bireka kugira ngo nyine amagambo nayacamo kabiri reka mba hereze ikinyarwanda mbabwira kanzanye ubundi bajye bahora banankurikirana dore ino YouTube ubungubu Jackie ubundi no YouTube niyo yanjye buri kantu kose kagiye kuzajya gashya akantu kose kazagara mu mihanda Jackie yaje agapaparaza ubu no ngiye kubikisa harya babyita ibiki uvuga ngo ni umupresenta nyine tuni presenta n'undi wayo wino platform no ngiye kuza ndimo imbaraga zinyuranye ubu ngiye kuza nza kurimbura uyu mwaka na mikino bro ubu ngiye kuze umuntu wese wakiniye mu kababaro kanjye nje kwitobatoba gutobatoba ibyishimo bye uje kwikanda aho ndibwose nikande nimase mba mfite abapampe man itazanansuzugura nje barankanda nako ubundi nze nyinire muki mu byishimo byawe kanyoko ngiye gukinira mu byishimo byawe ngo kande ngo mbara guzikura he nkubabaze ariko umbonote mwana baravuga ngo umwana wakuze gikomando nawe emeru ubewe niyo waba utari we amaraso nagajya abura nge ndi umwana w'umusirikare amaraso yarankurikiye nacyo ntinya nawe waza ntera ubwoba aha wazumbaza ikisi ntera ubwoba se ngira ngo hari abantu bajya bavuga ko ngo keshe ngo ibintu ushobora kuba ukora kuntu ukora utuntu twawe ngo bishobora kuba ngo ari bimwe mu bintu bishobora gutuma wenda ngo abana b'abakobwa benshi bakwigiraho urugero ugasanga sometime harabo uraruye uri kumva sometime nubwo tuze kugaruka kuri side gato ivuga ko ngo hari n'abantu hari n'ingo z'abantu usanga zihenga mushaka usanga izo ngizo n'undi ziba zidakomeye ziba zihari zidahari n'ubundi uri kumva tangiye kundi bara basabye kuvuga nawe kabanze nkohereza mikoro banze ubundi ibintu byatanye kuba byinshi ugiye gusubiza nawe umuntu utangira kumubwira nabe none se reka nkubaze utangira kumureba nabe reka nkubaze uvuze ngaba bana hari uwo nigeze mfasha kubabyara none se kuvuza izo ngo zisenyuka nubundi urugo rwasenyutse nawe akongera kurusana ubwo nyine ruba rwasenyutse nta rugo ruba rurimo urumva nta n'uwo nigeze mfasha kurwubaka bro hatazagira n'unamenyera niba umugabo yavuga ati mbaye uriya mukobwa mubone none ufite ikihe kibazo urabuza umugabo kurongora inuza si yiwe afite uburenganzira bwo kurongora aho ashaka aba yakugaburiye aba yakwishyura iyo nzu na deni niri na ritoyi uba ufite mu muhanda uba wambaye igisuko gisa neza uryoshye uri ikigore cyiza bro gitimaje none ikintu kirenze ku burayo ukuntu abagore b'iki gihe bashishwe n'akazi baba bafite abaswera banyine baba baryamye rero umugabo avuye kwikorera amafaranga ye arabura kuyinezezamo umuswera akaza arega agatuza ngo uvuye mu nda ye yamaze hari inzara yigeze kwica hanyuma se kutamufashije kujya kuyahiga mwagiye mumenya ubwenge mukicara mukiga
avuye mu ndaye bwo ngubwo avuye mu ndaye saya yakoreye hari inzara kwishe niba yakwishe byo gukora ikiyede cyangwa nawe uje kuyatanga no hasuye ko wabona maramuko daraho igeze abagabo bararushye abagabo bararushye mana ariko cyakeka nongere nkubaze twagiye tubona abantu benshi baguca intege sibyo kiranege ngira nyine ndabyumva n'uko umuntu utagira intege cyangwa ndazigira se kerekane uri kuvuga kino kibero cyiza hano mu ntege apana intege ariko numva muvuga intege muri muvuga nibwoko ki intege z'imbaraga z'ibyo ukora imbaraga so hari uwazinije ku buryo zinca koko niyo mpamvu nkubwira ngo ufite gira message ubahereza gira ubutumwa ubahereza utumwa nabahereza kandi babwiza ukuri nawe ndi wabo nawe ndari wabo nawe nsaba bro fite umubiri wanjye urakora neza cyane urakora neza nk'iki se nk'umurabyo murabyo ni uza gukasa ahantu hagasenyuka nange rero nikomeze iyo nasheze nihaye ikintu kugikora ngikora nkarandura imiza ahantu hose ninge numwe nsiga urumva wiza rero ushaka kushyamokaho ucyanukaho urumva mani kankubwiza ukuri urabura guhangana n'ubuzima bwawe inzara irimo irakurya wabuze nayo kujya kurya inyama basi ngo ufate n'intuza na kirida ujye wishituramo unoza mu menyo wumva ko hariyo akanyama urabura guharanira ibyo urebe ko warya iyo nyama njya kuzirya buri munsi aho yazivunikiye kubera wa munwa we acuruza kubera bwa busa bwe mwirirwa mugaya uri kuza unyihere unera mani uri kuwitereshwa ubukomenti washonje ariko wahaze ntabwo iyo komenti wayitera yo kuvuga ati iyo ni inzererezi muri imbesire mani muri imbesire twaze tubona kare nahoze ndeba kare ikiganiro kare nahoze ndeba uri kuvuga ngo nyamara ngo ubwo busa barimo bavuga ubwo busa barimo bavuga ngo bukaba bunafite n'abandi bantu bandi butunze mu by'ukuri kuki bari kumbuza kwambara ubwo busa kandi ubwo busa butunze abantu buragutunze butunze n'abandi buranunze butunze n'abandi hanyuma se reka nkubaze nk'ubu ngo nk'urugero ubusa bugutunze gute ngiye kuguha urugero urumva nk'urugero ngiye mbarizwa muri kiriki z'abajama bitavuze ko abo bajama bandongora banza unyumve ntazajya muswera abanyira njye kubona abantu bateye komenti ngo ubwo niba bandongora ni icyanjye do nzakibaha ngo iki se iki ubaye iki wowe ugira ishyiramo n'imiyaga ubabwire tere ku munsi mbime bime uzi ko umwana ushobora kumwicisha ivuto y'ibiryo ugasanga umwana n'ubundi nsigaye ngira ubugugu nsigaye n'imana usigaye ubi nsigaye mpereza uwo nshaka none se ubu wajya guhereza wa miliyoni hari 5 miliyoni ubwo ngubwo urumva utajya kuri 5 uranze ugatera imibare ukavuga ati ukahita uvuga ati ariko se ahangaha so hari byinshi hano ariko ndaza kuza kugukongeza nariho aha tubwire rero uburyo rero abo ubwo busa bwawe bugutunga bukanahinduka bukanatunga n'abo bantu ukuntu njye buntunga icya mbere ntawe ndya iwabo ndigaburira ndimenya ntaha mu nzu ntubatse muri no kigali ntiyarenze zigufate banza wumve ndayipevera ndi no mu bantu bishyura neza landirodi muri arandiroda arankunda niyo mvuze ngo ngiye kwimuka aravuga ati shawe igenda pe babarira wakabyara wigenda mani ndemera n'iminsi nkayirenze iminsi ibiri gusa nyine mba numva mbangamye si uko mba nayabuze ariko nyine avuga si uwamwiyenze aho ngibuka we ariko ukabona ni ukuri ku imana ntabwo ashaka kundekura kuko ndi mu bantu batanga amahoro mu gipangu si mpaba bameze nk'udahari ndaryama ukagira ngo sindimo nkagenda ukagira ngo ndimo ntubimenya nyine ntumenye izanjye urumva nkakorera yanjye nkaza nkishyura landirodi nkaza nkashyira hamwe mani umuntu yambwira ati mfite ikibazo iki n'iki none ufite numvishe ukuntu ubusa bwawe bugutunga butunga abandi gute rero nase umuntu niba aje kunsaba icumbi agiye kuryama mu mwobo banza unyuma ujye kugira gute se ujye kuryama niba se ari umukobwa yabuze aharara ngewe mbure kumucumbikira mani tukishyire hejuru umukobwa ntabwo wamucumbikira ndi kuvuga niba umukobwa yabuze aho arara ndeke kumucumbikira kandi ari umukobwa ajye kurara hanze inzererezi zimujye mu maguru ese ari umugabo we ntiwamucumbikira umugabo ariko ndamucumbikira kuko afite babyimba kandi meze neza kandi aranyishyura ngaho ndaberetse hano na kagari ngo gafite
afite babyima kandi nahoze babwira ati iyi mihanda mwokabyara ngo ndi muyirekere banyirayo mureke kuza kuyanduza umugani wabandi ati muri kwanduza iyi mihanda ni yanduza mani bari kwa wa mugani sinzi umuntu wigeze kuvuga ngo nuzana nuza ngo bamwe bari kwica umuziki hari n'abari kuza badusiga ama mesamani muri no mihanda kandi tusa neza hano hari ubuto buratwoza bagatuma duke tukagira ikibero kidegeda ariko urimo uradusiga ama mesa mihanda bareke kukomeza kuyanduza bareke kuyinnya ho man bajye banya ho beretswe rero uyu mwanya twafashe ni umwanya wo guhereza abantu kuri umuntu ujya muri comment akandika akavuga ngo uyu mukobwa ni indaya sibyo unaye muhereza ikinyarwanda wa muntu rero ugenda agafata time ya kanya akandika ibyo akanyita izina ntigeze nitwa n'ababyeyi rero kamuraburi sibyo nawe umurusha uburaya urumva banza unyumve hano muri no mihanda nawe utari indaya oya se banza unyumve aho zigufatiye ni uswerera baye bikubwiye oya urabeshye kuki muri mihanda abantu bose bagize indaya none samwe nibi hanyuma ni ibiki harya nabikoresho bagira ugiye kubura nka jihad uvuga ngo nta muntu utagura indaya ngo muri Kigali ngo bajye kugura amarobo none abariyo bajya barongora ibintu bwo kwimihanda bose bagize indaya urabafashe bose hanyuma se ni ibiki urarinda banza unyumve urarinda uwandika ngo ndi indaya ntungaburira ntago nsasira ntumesera ntago ndaya iwanyu man ndimenya wowe wegasi ya buroro wowe uri kundeba ukumva utangiye imisongo itangiye gukoranamo warangiza ukiyandikishwa muri comment uri gutitira uri kwitera akanyamere wari umuntu uriya amafoto yawe arara ahubwo njye ndabafasha mujye munyishyura mwabarezi ifoto zanjye ni akazi nubwo mba nishyuwe wakubitaga amafoto ngo wapfutse akantu gato ngo ujye ugakuraho nako bakareba nubwo mba nishyuwe nkeneye n'ayandi yiyongeraho mujye mutera comment munishyura munasendinga mujye mutera comment munishyura mani akuza abantu mfashe ukuntu bangana ariko akuzi gufasha umugabo umwana yabuze ukuntu yiyeranja umwana akajya areba ifoto yanjye akavuga ati uyu ni Jackie tu akemera akanaswera n'igikobwa adashaka ariko akagira ngo ni Jackie ari kurongo aho wagiye wicara ukiga mani ashahura umugome mbese ibyo bintu bibaho bitabaho se bibujijwe n'iki nubwo biteshwa udukomenti ko bagenda bagaca inyuma bakaza kundeba ariko ayinya muguki eeeh uransetsa ndakurayi iki kinyarwanda ra Jackie mva rero nabwiye ati ibintu birabakoraho mbega wajuje birabakoraho iyi mihanda none ndayiziye kama mbaye uravuga ngo harya ngo ninde uvuga ngo Jessica izo aravuga yabagwe yanije umunwa yanije umunwa isa nkihengamye ukuntu usa naribe oya yanije umunwa mwavuze ko ari gasuku none yanije ngiye kubarabura abaswera ngiye kubarabura maze iminsi nigira akana keza basukwera bakamenyera kanze mbasukwezi ba nyina mbega muri iminsi waratuje ubu noneho narake naje nje Jackie hituduhereza gato nkako wenda nka plan udufitiye plan mbafitiye plan yo gukora udushya n'ubundi mora ndi mushasha mora mbatsamo Jackie arimo ibintu byinshi icyo cyo mukimenye ndimo ibintu byinshi ntiwanca intege ntazo ngira ntiwansubiza inyuma kuko ntaho wigeze unshyira uranyumva mani ntiwanuka kuri mama ntiwigeze umurema ntiwanyita indaya kuko sungaburira niba ndi nayo ndamaze icyo nanga ni icyanjye bemera kuri yo azi unyumve nese sinumva abanyarwanda bavuga ngo ni indaya ubundi ni igiki uzamugana indaya ni iki ubwo nyine wowe yo kumura kubajije ubwo umuntu wese urongorana ni indaya sibyo kandi wemera kurongorana wowe none se ubundi nkora iki hanyuma se uri kubona koko ubwo reka tubyite gutyo ubwo wese umuntu wese ufite ari ahantu uzi neza yuko urumva umuntu wese ufite ari ahantu uzi neza yuko akenera ababyimba cyangwa ababyimba igakenera sakini ikimara amafaranga wallahi reka nkubwize ukuri wallahi reka nkubwire nawe uri indaya
niba ufite umugabo mu nzu niba ufite umugore mu nzu mwese muri bamwe muri indaya namwe none mbatuki ndabaziye ndabaziye umugabo banza unyumve simuvuga ngo tuhindaya ikiremba ari cyo kitarinda kitakibona ikiremba nabo cyashuka kiricara kigatuza ubwo nyine umuntu wese uzikarongorana ni indaya kuko turarongorana katwita indaya abantu kuri no mihanda twarati by'Imana yaduhaye twabyerekana ko ari byiza tutigeze tujya muri za Dubai muri Nigeria kujya kwiteresha amanyo n'amatako n'amabere twarati by'Imana turemanye abaskara banye nango turindaya ngo twananiranye twabaye inzererezo none bivuze ko bano bantu tubona ku mbuga nkoranyambaga baza babarwanya n'amashyari ishari rimwe rya mva ryari rizabica bagapfa bahagaze bari ishari baba bagize bakavuga ati uzi kumva umuntu bavuga ngo yapfuye ahagaze nuriya uri gutera comment akwita ikigo rya kwita inzererezi niwe mbesire man niwe mwicenyi wa mbere uwo muntu ukubwira ati ngo jya wambara jya wikwiza uriya niwe mugambanyi wa mbere niwe munyeshyari twebwe bita abasazi nitwe bantu dufite ubumuntu nitwe bantu bazima ko tuzi guhasolinga uziko nta n'umunsi n'umwe bari bwakubone ku mbuga nkoranyambaga waba ukora ikiganiro yaba ukora iki uretse ifoto wenda niba ashobora kurakora ni romantike ariko wowe ubundi ujya uba romantike ko nkunze ko waba yambaye urumva ko nkunze ko waba yambaye ubu tuvuge ko batarongorana tuvuga ko batarongorana utuvuga ko badakora private show bagenda barata ibituba byabo hano hanze private show ariko bumva ko ntago babirata ku mbuga nkoranyambaga nyine byamaze kuba pirive ngewe jake kankubwiza ukuri niba rero mutananze ngiye kubibwira mwari munsi igice ngiye kubibwira jake naje nje icyo cyo ni icyambere mbabwiye na guwanci intege kuko nazo ngira icyo ni icya kabiri icya gatatu nawe ndyi wabo icya kane abo bana banyu mubaka amatelefone muyate muri tuwarete mugena cyangwa yafashisha abakene hano mu muhanda barahari abagore bafite abana bakeneye guhamagara kugira ngo babone ko banarya babona niyo rasiyo urumva ikindi cya gatatu abo bana banyu mubareke bige nyine bagene mu mashuri bigemo bagize amahirwe baraniga twebwe twarabibuze ayo mahirwe ntabwo twigeze tuyabona urumva nahoze mbona mu minsi yashize nahoze mbona uri kuvuga ko ngo nyuma y'intuze nyuma y'amafoto maze iminsi ushyira hanze ko n'amavideo mu minsi imbere ushobora kuzajya ubatamo ndi kwibaza abantu benshi baribaza se nayo mavideo y'ibi y'uko kuntu ugiye kujya uhereza abantu kuri cyangwa n'andi mavideo mu bundi buryo bundi kirabufashe mikoro hato ubundi mbe nk'ukiramo kandi gafata kugira ngo ikintu cyo ngomba kubarabura ni uko ngenda akasa mutwe urumva ikintu ngomba kubarabura ni uko bagomba kwicara bakiga ngiye nkora buri kimwe kugira ngo mbeho uwo muntu uciye urubanza ntangaburira ngiye nkora ibintu byose bingaburira urumva nkora ibintu byose bingaburira mani ndetse niba umuntu ambwiye ati wowe kora videwo mbona umusundi wawe ukuriye igisazi koko mbona umusundi wawe mbona n'ibere ryawe ndebe ukuntu biforomye ukubite imbwa ya miliyoni ugenda wumva miliyoni zingahe se si mvuge zingahe we urumva kwanza wumve wawitonze wubake inzu witware uhindure ubuzima business ku ruhande ni gute shauta utabishyira hanze sha niko ye icyakoze kamabera buri sinze gishyira hanze ntishyuwe nimubona nagishyize hanze muzamenye ngo jack agiye kwitwara urumva mumenye ngo umutamenwa w'inzu umeze neza nta kode zambusezeye noneho utazajya gukumbura noneho radiro utajya nkumbura ageze no kundi avuga ati sireyi yanjye sha ya sireyi kajya kumwe utubyere tuwayini sha umukobwa wanjye uzi kwirwanaho kuna nkunda se yaba we warabyibagiwe mwana ngewe burya ariko burya nzira umuntu uncokoza akagenda agacokoza wa mutsi wanjye ufite akabazo akagenda akawucokoza noneho wa wundi ukorana n'umutima urimo igisebe akagenda akawucokoza sha yabona ndize umusweranye ngo ati wundi kurata amarira ngo ndi kumutera isesemi uzongere uyabona ayo marira kanyoza utubwira ati uvuga ati ubusa bwanjye burantunga bukanatunga n'abandi niyo mpamvu nahoze nanakubazaho gato hari indirimbo ya rock bita ngo pressure urumwe mu bantu bayagitinzemo ariko
we acting ibintu bitandukanye n'iby'abandi wenda bakoraga nyine bagukoreshona nka main actor nyine kuvuga ngo ni kwa kundi uvuga ati kuko cya kintu cyanjye nubatse cyatunye abantu banshaka nabo bwaho kigiye kubagira mu maro mu kugicuruza ninde wako approachize mu kujya muri rap ye projects ya projet ya Loki India muri ndimbo bitango pressure bakoranye na DJ Briani mona wamagaye sha mane barabaniga turavugana ntago bari kunyenera ngo mbure kujyayo yego kuko nge ndu umukobwa ukora ibikorwa bidasanzwe utitinya ntagira n'umuntu ntinya ntawe ndi wabo mane nani umuntu wazana irisesema kwa sibyo abantu kuri imihanda bamwe mu bantu wemera havuye mu dumba dumba batorezi kumwemera bamwe mu bantu weme tubwira abantu bandi bantu nka batatu kuko imo bantu harimo abandi bantu tutazi utaratangaza cyangwa se batarakora utuntu kugira ngo utuntu tuzatume nawe ubemera ene umuntu wa mbere nyine muramuzi ni dumba urumva undi wundi gasuku gasuku wa rwose uzibishyira mu menyera n'umutwe zawuturitsa cyo cyo mukimenye ehe gasuku shamwa ubwo uri kumushinja 19 ngo yamwishyuriye indaya ubwo ari kububeshyera gasuku umwana wanjye ndakwemera mwana gasuku ngo yamwishyuriye indaya 19 Nahiki ngo mukobwa ngo yishyuriye ende nande ura mukobwa wa wazo bashira kuri Instagram bavuga ngaje kuguzimya ejo bundi bwa niwe wari muri atangaza buri muri kira kigano furu nyine yemeye atangaza ko ngo yishyuriye kasuku inda ya 19 mureke nagaze umuntu yiterereje aramuhanye naho ubwuriye aho ubwuriye afite ibibazo narakubwiye turi mukobwa mwazanye ubundi mwamuturumbukije he ubundi ra mukobwa azagakino yajemo cyangwa yaje kuvuga gusa Ese yakwice tukamwigisha mani ko mana keneye kwiga keneye amasomo arimo arakaragenya y'umukara twa tukarage y'inzo abana bose bakamera gutya arabona niyo yiwe ari nite ya petit man ubuki akaskwera nyina mani ngereka nkubwiza ukuri tibre nukazana inzererezi kuri kamera nako zahira ko zije karanje mutuke mwanjame he ubuki ako mani kamabwire uvuye muri omani Niba baramurongoresheje imbwa mubaza tufite benzi rihe Se kuba bafitaga ku ngufu Fata ku ngufu ubuhamya yatanze ku ngufu ukavayo uri muzima Amufatishaga ku ngufu ngimbwa ukavayo uri muzima zana gutya zanuko uri mu gihugu cy'aba ukuntu mbona uri umukobwa uriya uriya ni note y'igihumbi uriya yagucigitsina n'izina ry'Imana Uri amukobwa ari umugo uriya omane uruhariya muri omane yego ariye we mu gihugu cy'abandi bana yaratuje wenda hano yabikora ele uransetan kukurongoresha imbwa uzi miliyoni wacyura ukavuri muzima bro nazagira isire y'igukanga n'ibiriya babiriwemo nanzi kari kubeta ari kubeshya mwana atari kubeshya nakwereke vewiti cyangwa kwereka umutamero wa fitana mu Rwanda nawe yahavuye acitse nyine ari ubuhamya yatangaga ucika buraya menye na kasuku kasuku naje mu Rwanda abangabira nk'aba diaspora baje mu Rwanda baramenya ucika hanyuma se yagiye muri akuzana mubaza niba muno mu ndege azi ikintu hasa mwana mwana mubi eh ndi mubi nyine ese ubu nimubona ndi mwiza nirwa mutera ubwo bukomenti mubona ndi mwiza namuhe mfite Uko nomunye mwavuze ko mbateri seseme none kanzema naguri yo seseme none ombereke yuko ndakasa mutu ugira ukuntu witwara utuntu twawe niko yo utuntu twanye nipowe ubundi turapfiki Romani hawajumba barira ubura umuntu asa nk'umuntu wagiye no wakandagiye byonyine no kumupaka uraba uriya ye baba we uruta Yesu Kristo habe ikanzu ya bibiri ikanzu ya bibiri banzurebe Jackie ako amugani ko banzurebe ngeje kutari none ndamuka mvuze ati Jackie afashe indege uzamenye ko meze yo pe kuza mu Rwanda kuzajya nzanga suhuza ubone ngasubirayo mwaza nkumbuye urwanda nyine mvuga ati nje gusuhuza amaji yanjye babarara bangi mva imihanda nakuriyemo ngere nembere nana batamo kuko ndamuka nambutse indege uzamenye ati nagafashe Okay, nacakiye kandi nivuba nubwo ari kera banyitondera ikiganiro cyacu ndashaka ko ugira message uhereza abantu abantu bose bagukurikira yaba bakwemera yaba n'abakwanga kundatekeka ko nta muntu kwanga nubwo yana bivugira kuri kamera cyangwa kuri mikoro ariko nta muntu kwanga
urumva gira message ubahereza unyanga bashonje naba promising uwo muntu unyanga abashonje wa mugane wa Joshua no wavuze ati uwo muntu abo bantu babashonje baba fite inzara umuntu unyanga wese afite inzara mane ubundi wanga umuntu utazi gute wanga umuntu udatunze gute wanga umuntu utarigeza guye mu kira gute wanga umuntu utari mutafite nawo muhuriye gute mutari ku rwego rumwe kwa je Jack Imani muri bice byanjye mfite confidence bro kandi ndabyemera nemera uwo ndiwe urumva nduyu nguyu nyine ari impamvu rero banciri imanza bananci intege nuko nge naje ndakasa mutwe nkaza mbabwiza ukuri nkavuga ibyo abandi batashobora kuvuga sasa rero imana yamaye umunwa ngomba kukoresha ni wuntunze nkakora n'ibindi bikorwa biranunze ikintu ngomba kuba promising acyo bamenye yuko Jack naje nje none reka ibyo abiri nashyiragamo ibintu byo kumwompesha none naje ndakasa mutwe byanyabyo umufana wanje umuntu nkunda imana imuhe umugisha n'unyanga rero imana imuhe kwihangana kuko ntago nahinduka kubera umuntu nanabonye ejo bundi uri muri studio maybe kushaka kuba uri mu bintu byo projet y'indirimbo kushaka gutangira no kujya udadutamo no mu muziki ejo mu kwa gatatu kujya wakitinga mu ndirimbo z'abandi wonye bidahagije uravuga ati nange nshobora kujya nkore n'ibyanjye burya iyo ukoze n'ugira ikintu ukuramo buri aba ari ubugoryi iyo ugize iyo ukoze ntugire icyo ukuramo bari ubugoryi rero Jack niba mfite impano zingahe 990 ikintu utashobora njyewe ikintu ntashobora ni ugufata umuntu ngo ndamuhitana no kwiba kuko sinabitojwe pfa gusa kuba ari ibintu uvuga ati njyewe ndakora njyewe ndakora nibishaka bizamitane nzakora wa mugani wa kamara niwe wavuze ati iyo umuntu apfuye baravuga ngo urayishwe n'inzara undi bakavuga ngo yishwe n'umunaniro njye nzicwa n'umunaniro kugira ngo wa mugani upfe gutyo ngo upfuye gutyo by'ubusabusa afazari nakora walayi nakora pe kuko ndi umukozi nubwo babigaya nawushimisha nawuneza rubanda nawunezeza nyine rubanda nzakora ibyo nkora bibatera iseseme bibashimishe kuko sineze guhinduka pe ishwi yes bahereza ubutumwa ndizera neza yuko ugiye kujya utangira ujye ubagezaho ibiganiro hano kuri no platform ugiye kujya ubagezaho ibiganiro kandi byiza byinshi yaba bino bintu kuko mana niba mvuga ngo mana uri umwana wo ku mihanda nkavuga ati mana uri queen w'imihanda nkavuga ati ikintu cyose kicaracara queen w'imihanda cyose ubu gifite mu biganza byawe ndetse twese dufatanyije ndizera ko tugiye kuyatugira gute tukuramo ibintu bizima bigiye bitandukanye ukajya ugira ikintu ubigeza ku banyarwanda ngira ngo babona ko jihad arabikora babona n'abandi bagiye babikora nabo beshi tuboneraho urugero nawe umwe mu bantu basa nkaho wenda bafite izina kuri iyi mihanda ariyo mpamvu ari nayo mpamvu twishimiye cyane kujya tukubona cyane kuri ino platform ya Kigali Magazine ndetse ujye kujya ufitemo ikiganiro cyawe kizakijyaho buri munsi mu mwanya w'ikiganiro twise Jack Talks ibi bintu banza wowe ubwawe ubibemera wabwiye ati ngenda hari njenje noneho kubahereza wose ugira ngo njyewe njya ndekura icyo nacakiye ntabwo nyirekura nuko bimeze gahunda niyo ngiyo umuntu nkeneye nimero yanjye ni 0781941 niyo nimero yanjye ya WhatsApp umbwire ibizima bijyanye n'amafaranga nzana ubuteshwa nk'uburoka niyo gahunda kabisa ngira ngo barabyumva kandi ko ku biganiro byiwe tuzajya tuba turimo turarekura buri munsi hazajya kuba hazajya haba hariho nimero waba umukeneye mu buryo wenda runaka ufite ubuhamya runaka ushobora kumugeza waba ufite n'amakuru yo ku mihanda ari gucicikana ushaka kumugezaho kugira ngo ayateme abanyarwanda bajye bakubwira cyane niyo gahunda bagomba kumbwira dore nanjye nkamutumikira none nkubeshye wallahi nushaka ikintu ikintu wajya kubwira niki niki wallahi dore twinyese bure bajya kubwira umutemo umutemo na wantemo waretse ububi bwanjye ko bucuruzara yes murabyumva uyu nguyu yitwa Jack Ngendwa T-Blaze nanone mutabura imigozi muhambira namba wa note Mike Kasa mutwe ntumwa ya Rwanda we bakwita ngo iki byandike muri comment ni Kigali Magazine imana igikomeza duhana mushikaye tusangira imana ntizaguhe wenyine nanjye nimpa nzaguhaho ciao